turi kumwe na Mubogora uri mu itsinda rya True Promises, benshi baramuzi, tumusanze hano mu gitaramo cyateguwe na Ministeri ya Gisubizo. Niki waje witeze muri iki gitaramo bwana Mubogora? Niteze ibintu byiza kuko Gisubizo nabarimbyi beza, rero twiteze n'ubundi bintu byiza kubera ko babitweretse no mu masho yatambutse, rero uho babonye n'umwanya wo kubitegura cyane, so twiteze ibintu byiza. Ikintu nk'iki mwaragikoze gifite ubuhe buremere? Iki kintu hari abantu batinya kugikora? Biraremereye, ni ibintu bisaba ubushobozi bw'amafaranga, bisaba ubushobozi mu miririmbire, bisaba ubushobozi mu mitegurire. Rero iyo abantu bageze ku kintu nk'iki baba bashoye imbaraga nyinshi muri side zitandukanye. So ni ibintu biremereye, bisaba ko umuntu nyine yipanga kabisa. Mwebwe ntabwo mwishuje, ariko turabona nubwo bishuje haje abantu benshi cyane. Ibintu ntimubona yuko ubwoko bwacu bumaze gusobanukirwa ibintu byo gushigikira, murabivugaho iki ibingibi? Ni byiza mu by'ukuri, turishimye, twanezerewe no kubona abantu bangana gutya baje gushyigikira. Kandi ku munsi wo ku cyumweru batanze amafaranga, batanze amatike yabo, batanze byinshi umwanya. Rero iyo abantu bangana gutya bigaragaza ko hari ibintu byinshi biri kugenda bihinduka muri sosiyete yacu, binatanga icyizere ko vuba bidatinze turi bugende tubona impinduka nziza muri industry ya gospel hano muri Kenya, ndavuga muri bene wacu. So twiteze rero ibintu bikomeye, kandi abanyabantu rwose n'ubutaha n'abandi bazabikora bazabashyigikire gutya. Dufite abantu benshi babiteganya, dufite abantu benshi babishaka, rero dukeneye support bitari uyu munsi gusa n'ikindi gihe. Turatekereza ko ariko ibyo bari bubone biratuma bagenda bakabwira n'abasigaye ko ibintu byari bimeze neza, naho bizabatere kuza ubutaha. Murakoze cyane bwana Mubogora. Murakoze cyane.